ikiganiro The Coach RB and Mike Show aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Cyakomereza aho ngaho rero no kuri iyo tugeze kuri cryptocurrency iya mbere yatangiye yari Bitcoin. Rero kenshi bashaka kuvuga cryptocurrency bavuga ngo Bitcoin. Kandi Bitcoin ni imwe mu zigize izindi cryptocurrencies nyinshi. Iyi ni cryptocurrency, izi zose ubona aha ngaha magana zose ni cryptocurrency. Urabona ko zirenga 140. Nkushyiraho reka bashyire kuri full screen tuzirebe neza. No kuvuga ngo nta Bitcoin ni kimwe, nayo ni ubwoko bw'ifaranga riri digital. Rero hari Bitcoin nkuko muyire ariko kuri kuzamuka cyane. Bitcoin imwe igeze ku 70,000 by'amadolari. By'amakanada ku manyamerika n'abengahe. Irimo irazamuka cyane. Ethereum nayo ni ubwoko bwa cryptocurrency. Igeze kuri 4. Ethereum kabiri hari Binance mu Rwanda, ngira ngo abantu Binance mu Rwanda barayizi nayo bajya bayikoresha. Binance Coin, hakaba Dogecoin iracyari no hasi. Tether nawe ari nyinshi cyane. Hari Litecoin, Bitcoin Cash nawe ni nyinshi cyane. N'ubwoko bwazo n'ukuntu zigenda zizamuka. Volume mu masaha 28 ibigeze kuri billion 69. Volume ni none zimaze kugurwa doke zaze switching gutya. Urumva icyo nshaka kubwira abantu nuko izi zose ni crypto. So niba ushaka kuvuga ibi ngibi ujye byita crypto ntukabita Bitcoin. Iyo uvuze Bitcoin uvuze ingibi ntuvuga ngo amafaranga yose yise amadolari. Hari amadolari y'amanyamerika, hari amakanada, hari amadolari y'Australia, hari amashiringi, hari amanyarwanda, hari amayero ni muri ubwo buryo. Icyo ni icyambere. Icya kabiri yewe kugeza uyu munsi ni investisa muri ebyiri gusa. Kubera icyo izo investisa kuki utajya kuri Binance? No kuvuga ngo uyu munsi amayero n'amadolari y'amanyamerika ni afite agaciro ka mbere ku isi. Kubera ko rero nkunda security ntakunda ko amafaranga yanjye apfa guhomba. Byana bavuga ntangane nyama hashyira nzicara njyame sinzira. Kandi nkayaharekera igihe kirekire. Urabona imirongo ko imeze hano. Sinzi no kubireba hano kuri. Ibo ndayireba. Urabona ntabwo ijya hasi cyane. Uretse nkwereke nka chart, nibyo bita chart. Sibyo? Iyo byamanutse bikajya hanga kuri 34. Yahongeye agatavamo bakirukanka. Baguze iri hano kuri 36. Iramanutse kuri 38 bakavanamo baranguye bahenzwe bagushe bahomba ikabiyongera zamutse. Igatijya kuri 37. Igatijya kuri 38. Uri kandi ngo ndangura mpendwa ngacuruza mpomba. Ndayize. Ndashaka kugarukaho niki. Aha ngaho amafaranga uvuga uti ninyahomba ntago nzara ntasinzire. So ntuze gushyira amafaranga uvuga uti aha ngaho niyo ndambirije ubuzima bwanjye bwose niki. Sibyo? Kubera ko iyi industry iracyari shyashya. So hari umuntu wambwiye ko hari company ndakiramo kwinginga ngo ndebe uburyo yafungurira umuryango abanyafrika barimo kwitestinga. Iyo company uburyo izakora irashaka gufata izi zose ikazihuriza hamwe. Urabyumva Mike? Irashaka ko izi zose ikazihuriza hamwe. Noneho nashyiramo amadolari 1,000 n'urugero. Igafata amadolari 1,000 igashyiramo muri Bitcoin igashyiramo 50, igashyiramo 50 hano, igashyiramo 50, ikatangira kuyagabaganya muri izi zose. Kugira ngo noneho zimwe zunguke izindi zihomba ariko ufite aho uri bugarurize. Ufite balance. Ibyo rero babyita mutual funds. So mutual fund ni tutarajya mu Rwanda ariko bizaza muri siri imbere muri investissement. Nazabisobanura ngo ubutaha muri aya masomo ya samedi. Yego. Ibijyanye no kwinvestisa ni gute? Urumva hari twita stock urayumva. Yego, stock. Beka baranirwa n'ibyo stock. Bone isoko ry'imigabane. Bijyanye n'imigabane. Iyo ufashe stock imwe ya Bralirwa nizamuka urunguka cyane, nimanuka urahomba cyane. So stock igira guteka kuraza udasinziriye, right? Niko bigenda. Rero iyo ushaka kugabanya risk, urafata noneho amafaranga yawe 1,000 uyashyira muri Bralirwa, Beka, KCB, n'izindi nka zingahe? Zose zigiye ziri kuri stock exchange market. None uvuga uti nishyize wenda tuvuga ko mu Rwanda dufite ama-company arenga 2,000 ari kuri stock n'urugero. Nuko uti aho kugira ngo nashyire muri company imwe ngiye gushyira muri company hagati ya 50 na 200. Ibyo babyita fund. So muri stock z'ama-company atandukanye ziri hagati ya 20 na 30 na stock 200 y'ama-company atandukanye ukazihuriza hamwe bagita fund. Icyo gihe ugabanyije risk yo guhomba kuko amafaranga yawe ari diversified, ntabwo ari nk'aya magi ari mu gatebo kamwe. Yego. Ariko kugabanya risk ukwirinda ibintu byose mu gatebo kamwe. Ariko kugabanyije risk n'inyungu nayo ibigabanuka kuko urumva nta uko risk yongera nako n'inyungu ishobora kwiyongera urumva biragendana. Rero wagabanya risk n'inyungu bikagabanuka. Ibyo bita fund. Noneho ibyo bita mutual fund, ya fund twakoze ari hagati ya stock 50 na 200. Noneho fata fund 10 zitandukanye. Noneho dufite fund amastock agera ku 2,000-3,000. Ibyo bita mutual fund. Nuko noneho wagabanyije risk cyane kurushaho iri hano
ariko stile naho n'inyungu n'ubundi naho irongera ikamanuka ikajya hasi ntabwo izamuka cyane nk'uko wakabaye ubibonegeye yenda washyize muri ahantu hamwe urumva rero twese dufite karagiteri zitandukanye hari uvuga ati ngiye mfite amafaranga extra menshi ubona ko tugenda ashaka kugenda buhoro buhoro yihuse yabyaye ndashaka kugenda buhoro buhoro kuko mfite imyaka 35 iri imbere 25 15 nta kinyirukansa mama cye ariko ndare nsinziriye akandi uvuga ati ndafata risk yo hamwe atakubuza gusinzira ubona ko ati ngiye nshaka fund wenda kubera ko shaka gufata risk kurushaho ubona ko ati akaba mbaye amafuta y'umugabo shyiramo ni wa rero gura stock imwe cyangwa karaguze cryptocurrency yagwa akarada sinziriye yazamuka akabwira abantu bose ko yakize